Hangiritswe ibintu byinshi cyane kuko urebye ikigaragara cyo nta n'ikintu kigiza kivamo usibye wafashe ibikapa kirukanka havuyemo na materi imwe gusa naho ibindi byose byahiye nkanjye wari ufite amadiplome nanjye byahiriyemo ibintu byose nta na kimwe ngo nsigaranye icyifuzo cyacu nuko rwose mwakorera ubuvugizi mukadutabara tukabona aho tuba. Iyi nkongi y'umuriro yibasiye amazu ya sinibagiwe Eliya warutuye mu mudugudu wa Tetero mu kagari ka Tetero mu murenge wa Muhima. Aho aya mazu hamwe hakorerwaga depo y'amakara ahandi hakadoderwa ibikapu bya Made in Rwanda bikanavugwa ko umuryango wa sinibagiwe Eliya ari naho warutuye bivugwa ko hatangiye hagana ku isaha yine ubwo twahageraga ku isaha yine n'iminota 20 bamwe mu babonye inkongi baganiriye natwe badutangaje ko bari babanje kwirwanaho bakamena amazi muri iyi nkongi ndetse n'itaka bikanga bikaba iby'ubusa kugeza ubwo polisi yabatabaraga iyi nkongi ubwo yari imaze igihe gisaga iminota 30 yibasiye. Kuko narindi mu rugo umugabo hano yamamagaye ngo ninze ngo anyereke ngo depo y'amakara irimo irashya, mageze nsanga umuriro wabaye mwinshi, inkongi ntabwo nzi icyayiteye. Twazimije tumenamo amazi tubona biri kuba danje dutangira kumenamo umucanga. Hari icyo byatanze bwo? Byagitanze kuko polisi yahageze byagabanyije umuriro byatangiye kuzimya abo bazimije bya nyuma. Polisi ubutumwa twayigena ni uko twajya tuyihamagara ikaza yihuta kuko hari igihe ihagera byanarangiye. Ariko ubu ngubu bahagereye igihe? Ubu ngubu bahagereye igihe. Twari turi mu nzu twumva ibintu bimeze nk'umutingito dusohotse tubona bahahiye turahunga ntabwo tuzi ko byatangiye. Harimo ikibazo cyo ko hano hari amadepo y'amakara hafatikanyije n'ubucuruzi bw'ibikapu bya Made in Rwanda badoderagamo aha hepfo, bavuga ko hashobora kuba barimo batera ipasi ibikapu n'ibitenge badoderamo bimwe na bimwe, akaba ariyo inkongi ishobora kuba yaturutse ku gikapu barimo batera ipasi mo hepfo ahangaha. Iyi nkongi yangisha ibintu byinshi cyane kuko hepfo ahangaha harimo atoreye y'ubudozi bukora ibikapu bino bya Made in Rwanda, harimo n'amamashini, harimo n'ayahiriyemo ndetse n'imifuka y'amakara yari irimo ahangaha yahiriyemo, harimo n'ibikoresho byo mu nzu byagiye bihiramo byangirikiramo. Warose yatabariye igihe? Ikigaragara cyo bahageze ibintu byatangiye kudogera birimo birangira, ntabwo uko bigaragara ko barahageze bakoze ibyo bashoboye ariko ibindi byakozwe n'abaturage. Umuriro wihuse mu gihe tutarasobanukirwa bibaye turaha ku muhanda tubonye umuriro ucaho gutya gusa. Usibye kuba hahiye gutya nta muntu waba ugize icyo aberamo? Nta kintu, ntabwo turabimenya kuko baracyazimya, hari hamanutsemo umwana waho umwe bita Bisangwa batubwiye ko asohotse nta muntu urimo hakanya. Nta muntu urimo natwe ubona ko hari abavuga ko ngo badoderagamo ibintu bya Made in Rwanda byakorerwagamo ntabirabimatora urabibona ibyo bishobora kuba byihutishije inkongi bikaba mu kanya gato cyane. N'amakara na depo y'amakara byari bivanze. Murakeka yaba hano bari bafite ubwishingizi bw'inkongi ku buryo baba bahari icyo leta izabafasha? Ntabwo turamenya ko hari ubwishingizi bafite, ntabwo turabimenya, nyir'urugo niwe ubimenya. Ntabwo turabimenya ariko leta izareba ko hari icyo yabafasha. Umwe mu bo mu muryango wa sinibagiwe avuga ko inkongi yangije ibitari bike ndetse nabo ngo ikaba ibasize kure kubi ngo bitewe n'uko nta kintu babashije kuramura mu nzu. Nitwa Dusabimana Jean de Dieu, nkaba ndi umuhungu wa ahangaha ahiye. Hano papa wacu akaba yitwa Kigabo Eliya. Inkongi yatangiye ngewe ndi hano, atangiye ntetse, hari umukozi hano ukora hano muri mu makara, hano ku makara niho watangiye, niba yaragiye guteka, mu gihe cyo guteka abafatirije za muse dukoresha hano ibikapu dukoresha Made in Rwanda, ziriya za muse ni ibintu bita bya kavava nabyo dufatirije imbabura ko biraka cyane. Ako kanya tubona birafashwe turazimya, bifatwa bya muse birani bira bintu bya matera by'ibisigarizwa bisigara muri mu nganda, akaba ibyo bakoresha Made in Rwanda bino bikapu.
bwo byafashwe bitafatwa gutyo tangira nibibaho byari bikorana igikuta bifatwa birenda bifata inzu yose muri rusange hangiritse nk'ibingana iki hangiritse ibintu byinshi cyane kuko urebye ikigaragara cyo nta n'ikintu kigiza kivamo usibye wafashe ibikapa kirukanka havuyemo na materi imwe gusa naho ibindi byose byahiye nkanjye warufite amadiplome nanjye byahiriyemo ibintu byose nta na kimwe ngo nsigaranye ni naho mwabaga ni naho twabaga ubu nta na materi nta n'isahane nta n'iki usibye materi imwe bakuyemo nta n'ibindi bintu bakuyemo n'ibikapu bikeya twirukankanye dusohokana nta kindi kintu bakuyemo muri umuryango w'abantu bangahe umuryango w'abana icumi na papa na mama urebye nta bushobozi dufite rukwana ni ahantu dusigaranye turi iheru heru nta bushobozi dufite pe usibye ubuyobozi budutabaye bukadufasha naho ubundi rwose nta bushobozi dufite udusigaranye ubusa nk'uko ubona nambaye niko nsigaye mwari mufite ubwishingizi bw'inkongi ku buryo byibura asiranse hari icyo izabafasha ubushingizi bw'inkongi bwo ntabwo twari dufite kwa abantu bahigaga ubuzima nta kintu dufite pe cyifuzo cyacu nuko rwose mwakorera ubuvugizi mukadutabara tukabona aho tuba Mukandori Marie Grace ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhima ari mu batabaye bwangu aho yanasabaga abaturage guhana intera dore ko bari bahuruye ari benshi kugira ngo babashe kureka ko batabara umuturanyi wabo ariko bikanga bikaba iby'ubusa mu gihe abo mu muryango bavuga ko bakeka ko umuriro wabo waturutse ku wari ugiye gucana imbabura ngo bigaturuka ahadoderwaga ibikapu bya Made in Rwanda wavuga ko inkongi y'umuriro yatewe n'ibyatsi ngo biza bitwikiriye amakara murakoze cyane amakuru dukurikiye nyuma y'uko iki kibazo kiba ni uko iyi nkongi yatewe na hari depo y'amakara hanyuma imifuka y'amakara rukuntu bipfundikirije ibyatsi ari byo bifunze amakara mu mufuka bakuyeho ibyo byatsi none ibyo byatsi bakuyeho barabitwika mu kubitwika byahise bikongeza ya makara none amakara ajya mu muriro aba ariyo ibintandaro yuko inzu ishya ese uyu muryango usizwe iheru heru n'iyi nkongi waba ugiye gufashwa iki umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhima arakomeza cyane nibyo koko ibintu byahiye niho habagamo umuryango tumaze gukurikirana ko harimo umuryango w'abantu barenga 11 ariko bafite papa na mama harimo n'abana nyuma y'iki kibazo rero tugiye kucyara tuganire nabo turebe ubushobozi bwabo niba bashobora kwibonera ahantu ho kuba ariko murabizi neza ko turi mu bihe bya covid no kubona inzu aka kanya uwo munsi bishobora kutaza koroha ariko nk'uko abanyarwanda twatojwe umuco wo gutabara icya mbere turabanza dushake imiryango ushobora kuba ufite ahantu hanini cyangwa se bafite amazu yenda nka nexi cyo tubasabye kuba babacumbikira uyu munsi hanyuma nyuma y'uyu munsi dutangire gufatanya gushaka aho twababonera icumbi dushobora kubashakira icumbi tukabakodeshereza nyuma yo kubona ko nta bushobozi bafite twabashakira icumbi tukabagoboka hanyuma bamara kwisungana bakongera bagasubira mu buzima busanzwe hari ikindi kibazo bagaragaje cyo ko ngo harimo amamashini yifashishwaga mu kudoda ibijyanye n'ibikapu bya Made in Rwanda ubona amamashini yahiye aba bo bakoreraga imirimo hari icyo ubuyobozi buri bafashe murakoze nuko aho bakoreraga hatandukanye n'aho babaga aho bakoreraga imirimo ya Made in Rwanda hatandukanye n'aho baba bigaragara ko tugiye kubikurikirana aho bakorera turebe ibikoresho byabo iby'ibanze niba bihari barakomerezaho nyuma ya covid murabizi ko mu byemerewe gukora uyu munsi imirimo bari bakoraga ntabwo iri mu byemerewe ariko nanone ibikoresho byabo bimwe birahari aho bakoreraga numva nyuma y'uko tuvuye muri iki cyorezo amabwiriza yongeye kuvugururwa niba ibyo bakoraga byongeye gukomorerwa bagakora bazasubira mu buzima busanzwe bakora nidusanga ibikoresho byabo bakoreshaga ntabwo ari abantu bari ntabwo bari abantu b'abatindi cyangwa se batishoboye bari abantu bifashije kuko urumva bafite umuryango munini ariko umugabo n'umugore bashakishaga bagakora kandi bigatunga umuryango wabo ndetse naho hari depo y'amakara naho bakodeshaga bivuga ngo turicarana nabo n'abaturanyi n'abayobozi bo hafi bo ku isi babanaga umunsi ku wundi turebe ubushobozi bwabo
niba bisaba ko leta yunganira turabunganira nidusanga ruko dukwiye kubegera tukabagira inama nabyo turabikora ku buryo badashobora gusufura cyangwa ngo babure imibereho ikindi turi no mu bihe turimo leta irimo kugaburira abanyarwanda bose badafite ubushobozi bakeneye ibyo kurya icyo ni ikibanze turi ku ikubitiro turi wagoboka tukabashakira amafunguro amafunguro abonetse naho kuba habonetse by'agateganyo ubundi buzima baragenda biyubaka buhoro buhoro kandi natwe tubunganira kuko turahari tubana nabo umunsi ku wundi ubwo twakubukaga habereye iyi nkongi agaciro k'ibyatikiriyemo kari kataramenyekana kubera yuko hari hakirimo gukorwa iperereza mu buryo bwimbitse hanabarurwa ibyaba byononekariye BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.